Claude koko buriya wenda ange yavugaga tukabona ko ari mu murongo ariko none huko biri kose yatanje burundu sinzi byo yageze arahirira aravuga ati mana yange ibi bintu nibitaba zajya gucuruza kabari n'indaya zajya gucuruza kabari n'indaya none dore ndabona ariwe bishoje icuruje bishoje icuruje bamwe nabonye umugabo yambika undi meta cyangwa ikimenyetso cy'ubutinganyi Claude wagiye kwambara ikazi agiye kwambara ikanzu nambara string biriya bintu muzajya muraza kubibona ubundi hasigaye ni munacunga hatuye muzasanga babana mu nzu Claude ari umugore ateka korofafura yibebeza simbi ziri bazabasha gutereka amaso aho nibere ibi bintu nta mugabo wambitse undi meta nama hano kurongora se bahambika undi meta ahubwo bamwaturiraho umugisha wo kurongora bakamuvanaho imyuka mibi y'ubuzererezi y'uburara y'uburaya y'ubuhehesi y'ubuki bakavana iyo myuka mibi iryo pfundo ry'abazimu n'abadayimoni ishobora gutuma atarongora ntabwo bivuze ko umugabo yambitse kwambika undi meta umugabo ku mugabo ariko wewe wandebeye wabonye barashyize mu ruherito urunguru rw'impeta baze mu rw'impeta none se umugore urumva bazashyira najya gusezerana bazakura miriya mpeta yanditswe na pasiteri bashyire miri iyo yindi biriya ni umwuka w'ubuhehesi w'ubutinganyi ugeze no mu bapasitori yampaye nka data wabakukiyemo pasita Claude rwose ubabarire kuba waremeye ko uwo mugabo kwambika impeta niba mutaraganiriye inyuma ya kamera mukaba mutingana bucece bahubwo babitege akanyu karaje gashobo none bamanitse nakari akumiro kamadrapo harya ubwo ngo tukomeze tubirebere ngo duceceke ngo tukomakome ngo muzungu atagira ibyo dutwara ibyo ntabwo ari byo ndakeka ntashidikanya ko leta y'ubumwe perezida wa repubulika nawe arabireye icyonzi cyazavuga ijambo ryiza kandi rinezeza imitima y'abanyarwanda rinezeza imitima y'ababyeyi kuko ntabwo twabyara ngo tubyarire abatinganyi ntabwo twabyara ngo umubyeyi ategereza umwana umukwe ujya kubona ubona aho kugira ngo azane umugabo azane umukobwa mugenzi we ibyo byose ntabwo turishaka hano iwacu mu Rwanda ayo mahano ni ukuri Imana yaturinde njyewe mbyita amahano abandi bagashyashyariza ngo umunsi ngo se muhungu yamanutse ngo umureba muri se muhungu se ni igiki ninde se ushyigikiye se muhungu ko kwirwa umuntu w'umukobwa wambara amasarubeti y'abakobwa wigize umukobwa kandi ari umuhungu buriya se umubyeyi warishimye ngo shangazi ngo niwe ngo ujye uvuga nawe ngo akamutwa kuntu kose bivuze iki ntabwo nzemera ko umuco w'abanyarwanda utagaciro ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda z'urugendo TV aho ari hose dukurikiye turagusuje by'umwihariko ufunguye kino kiganiro urabona ko turi kumwe na shangazi shanga tugwaye ikaze uraho neza yesu nahimbaze uzi ko mbere nari nzi ko utemera Imana kumwameza ko subu waho kwanga Imana baho niwa bari umunyabyaha yabayizi jyewe ndi umukristo usengiye kandi ukijijwe nakiriye umwami Yesu muri bibiri wabatirizwa muri Zayoni Temple kugira kwa Kave yego umukristo njya muri Azafu muri bibiri na kabiri ndaririmbwa rero ntabwo naba ndi umuntu uraho ngaho w'ikizungwe utazi Imana Imana nubwo waba utayizi imirimo yayo ibikorwa byayo imbaraga zayo ukora kwayo konyine kurahagije kuba namenya ko Imana ihari kandi ikora yego none se ubwo shanga umuntu w'umukristo avuga ibintu byo kurongorana mu ruhame none se hari utabikurura mwambi hari utaburasira ko ari byo tuvukamo ari byo duturukamo ni Imana yacishije inzira kugira ngo tubeho niho tuvuka niho tunyura kugira ngo rero kiriya gikorwa kibeho hari aho kinyura ni naho umwana anyura icyo gihe rero bigomba kuvugwa ubwo benshi babibwiraga abantu ko hari ibishitani ariko hari abakristo benshi abapasiteri benshi abashumba batandukanye bamaze kugenda babivugaho batinyura abantu kuko akenshi kubivuga bwari uburyo kugira ngo turuhure abaca ziriya manza z'abagiranye amakimbirane z'abagiranye ibibazo abantu barabipfaga ntibabivugeho ariko utabivugaho bagakerereza abo bantu ni iki mupfu umugore agatumbika amatama niki mupfu umugabo ati mumumbarize ugasanga ni urukerereza ni uruca abana ibintu bikananirana bakabana gutyo bahanganye ariko aho dutangiye kubivugira aravuga ati jyewe ntabwo nashobora uyu mugabo mu buriri mwabonye ko muri covid hari abavuze ati ibi sinabivamo ikibiri iwacu ubundi byabaga ari akazi ariko muri covid abantu babaga bari kumwe kugeza igihe atuboreye umugabo turamwegera tutesiga utazica umuntu nawe reka twaza gakeya genda gake genda gabanya umuvuto ubwo rero impamvu tubivuga ni ukugira ngo buri muntu wese asobanukirwe ari abana b'uyu munsi wenda
bakeneye gushinga ingo mubwira isahani akagira ngo ni iki mubwira isafuri akagira ngo ni isuka rero ni ufuko tubivuga mu mazina yabyo kugira ngo babicagure babiye bavuga n'ibyo bareka hari mu misi ya cyane ko tutigisha abantu usambanye kandi duhugura basanzwe bakeneye guhugurwa tugafasha bakeneye gufashwa nkuko turimo dutegura ikigo cyatuzubake kizaba kimakaza kubijyanye n'umuco harimo rwarubuhero hari ikambere aho abantu baca kabugi bakaganira kizaba gisubiza abantu inyigisho z'abakobwa babari tunyigire dusubiza abantu ku rufatiro amenye ati ese sugiye amariraga iki bugiye kumushaka imanzi yarishinzwe iki yari iki yari muntu ki byose twongere turebe ko twasubiza ya miryango ifite imbaraga ku rufatiro rw'umuco wa gakondo w'abanyarwanda mise yashize hari gihe nagize mbona bari kukuvuga ngo umugore warongowe neza yiteza imbere ubundi warongowe neza biteza imbere ko oya nyine nuko bumvise ko wenda ari ngiye ariko navuze neza ijambo navuze ngo kumurongora neza byatumye yiteza imbere twarebaga ko hari ibintu bipfa hirya no hino bitewe n'imi bandiri y'abashakanye ubushakashatsi nari maze ho igihe kinini nkora usanga abagore badatera akabariro cyangwa se abagabo badatera akabariro bishobora kuba intandaro yo gusenya umuryango icyo gihe rero wa mugore wabikorewe neza wasangaga igitwenge ari urumenesha ugasanga akeye ku maso ntavuvuka yajya no mu kazi ukabona atanga serivisi nziza bicisha muri uwo murongo kugira ngo nkangure abantu base nk'abahwiduka abonye ko bicyarebwe n'abantu benshi cyane nkurikirwa n'abantu benshi cyane kugeza n'uyu munsi abandi umujyanama ukomeye mu by'ingo n'urushaho ariko mu by'ukuri si uko bitari bikenewe ahubwo nuko abantu bari bakeneye kugira ngo agire makantu kabahwitura bakanguke babagabo batazi inshingano barimo bajyaho bakina cyangwa se babikorerwa kasambanira abagore babo mu maso bakabakomeretsa imitima abandi bakajya kurongorwa n'izo nzoga ugasanga ntabwo babasha kuzuza inshingano zabo mu buriri niyo mpamvu navuze ngo kumurongora neza byatumye yiteza imbere inde wowe njyewe bariya bandi reka tuvuge kuri wowe kuba wararongowe neza byatumye yiteza imbere ushobora kutiteza imbere mu buryo buri hayi ariko udasaba umunyu yego ushobora kutiteza imbere mu buryo bw'amafaranga ariko gutera imbere kwa mbere tuvuga ko ari mu mutwe uko iyo umuntu atekanye afite amahoro afite Yesu abafite byose ibindi byose abibonera ubuntu kuko icyo dusabwa ni ukwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ibindi byose akabiduhera ubuntu hari umuntu ushobora kuvuga ngo kurongorwa neza undi kurongorwa neza no kurongorwa gute igikorwa gikorwa n'abashakanye mu gihe cyo gutera akabariro yena ndi kujyana ubwo nko gushaka kandi imibiri yabo bo abo bombi bagashimishanya nta usigaranye ingingimira nta usigaranye agahinda nta usigaranye iryo pfa nirari yena ndi naringize ngo wenda nuko kurongorwa n'umugabo w'umukire cyangwa n'abakurongora kurongora kurongorana kubaho na buri wese ni bibiri ni jambo ni bibiri yabivuzeho ariko gusambana yego tandukanya gusambana no kurongora no kurongorwa abasambana ntibarongorana ahubwo abasambana barasambana nyine niyo nayongera nase ubundi gusambana no kurongorana bitandukaniye kurongorana harongorana bashakanye byemewe n'amategeko burya abatarasezeranye niyo banabana burya babasambana yego kuno babasambana baba ni benshi ni benshi burya abasambana nibo benshi cyane shanga mu ejo nibwo nabonye hano haza biri kuvugwa ko hari idarapo ry'abatinganyi yego ryarazamuwe ese buriya ryarazamuwe nimbaro kuzamuwe yaramanitswe yaramanitswe koko idarapo dufite mu gihugu ni rimwe idarapo ryacu ry'ikirango cy'u Rwanda kandi madarapo dufite ryarazamuwe rwose ririya niryo twemera nk'abanyarwanda bitewe n'uburyo itegeko nshinga riryemera n'ukuri nonese idarapo ry'abatinganyi ryo ntago muryemera ryakwemera bamwe nta nubwo turyamaganye ariko ku bwanjye ntabwo byanshimishije ntabyamagana kuko biriya ni nk'ibyo bita ngo imyendezo y'imisoso n'uruhara ibijya gushya birashyuha ni kuriya bitangira kutwereka ko ibintu bishobora gushoboka nk'aho umuntu usanzwe wubaka ingo kuba wabona idarapo ry'abatinganyi hano mu gihugu wabyakiriye gute ntabwo nabyakiriye neza biriya ni kwamamaza ubutinganyi gusa ntabwo nshidikanya ko ubuyobozi bwacu bwite bwa leta ushobora kuba wenda bubireba gutya ukavuga wenda bukazaduha icyemezo kiza nk'abanyarwanda nk'ababyeyi barimo kurerera hanze hano bifuza kororoka nk'umusenyi wo ku nyanja cyangwa se tukabyara bake dushoboye kurera kandi bake beze bafite umuco ntabwo numva yuko kumanikwa kw'idarapo ntabwo njyewe ndibuvuge kuzamura kumanikwa kw'idarapo ry'abatinganyi byagira icyo bifasha abanyagihugu bacu abanyarwanda bacu imiryango myiza
ntacyo byadufasha. Byakangiza iki? Bishye kwangiza urubyiruko n'uwabikoraga giye kumva ko bishimangiye kandi arimo aritegura neza none no gukora ubwo butinganye ibyo byaha arimo ararushaho kugira ngo abashe guteza sekibi imbere cyangwa se ibyo byaha bye abyimika ndetse nabyimikaze muri rubanda. Biriya ni nko kuvuga ngo nimwitegure. Nimwitegure ariko ntabwo navuga ngo agubira ibyo gushyigikirwa. Nabonye kuri Marriott bari hasazamuye. Serika mkubaze wenda, nawe wabirebye nabuzombi basi. Bari abantu buriya bari manikaga. N'abanyarwanda, n'abatinganyi. N'abatinganyi ni ibiki? Ariko murabona igihugu cyacu kitagiye kugwirwa n'amahano. Ngo nukubahiriza ngo iby'abazungu badusaba ng'iby'amahanga dusaba. Ariko nabonaga abari bari kubizamura n'undi ari abazungu. Reka nabonye umugabo w'umunyarwanda wa costume n'undi mudamu wari hirya w'umwirabura. Amusuku nabonye mpamvu wenda nicyo nagira ngo nsabe mbaze n'uko ko hari abatinganyi. Kuko ndumva utajya gufata iri radarapo ndumva ntabwo wari manikisha ngo nkwemere. Afazari wacu ibiganza. Ese ubundi kuba ari umutinganyi bitwaye iki? Uvuze ijambo umutinganyi. Ariko hari ubusambanyi bwakorewe ku karubanda. Byose ko bikorerwa ikambere ntawe uzi uburyo bikorwa ariko twe nk'ababyeyi nk'abantu bakuze tuzi uburyo bikorwa n'uburyo bibyara inyungu y'umwana cyangwa se bishimisha ba bantu badakeneye kubyara mu bashakanye ariko turamutse tuvuze ngo tugiye kwimakaza ubutinganyi n'icyaha Imana yanguru nuko ibyabereye Sodoma na Gomora byaravuzwe wenda nakwifashisha uyu murongo w'umubaro wo mu gice cya mbere umurongo wa 24:25 ngo nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bakurikize iby'imitima yabo irarikiye bakora ibiteye isoni bononana imibiri yabo kuko koko bagize bate baguraniye ukuri kw'Imana gukiriza ibinyoma urumva bakaramya ibyaremwe bakabikorera kubirutisha Imana rurema ariko iyo ishimwa ariko iyo ishimwe iteka ryose sinzi niba wenda mbisomye neza muri hangana no murongo navuze abaromi gice cya mbere umurongo wa 24 kugeza kwa 25 ngo nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bakurikize iby'imitima yabo irarikiye bakora ibiteye isoni wononana imibiri yabo kuko baguraniye ukuri kw'Imana gukiriza ibinyoma gukurikiza ibinyoma yego bakaramya ibyaremwe bakabikorera kubirutisha Imana rurema ariko yo ishimwa iteka ryose amen ngo nubwo wazamura ukuboko kw'iburyo ukarahira ko ikinyoma ari ukuri nticyahinduka ko niyo wazamura ibendera ukarigeza ku kwezi ukarahira ko icyaha atari cyo kizakomeza kuba icyo ariko Imana yateganyije ariko Imana yateganyije kizakomeza kuba uko cyagenye Yesu Kristo ni ukuri nta umuhindura namba nubwo bamanika ari radarapo rikagera ku gicu rikagera ku kwezi nubwo bamanika ukuboko barahira bikagera hehe ntabwo bizahindura ukuri kw'Imana ntabwo bizahindura imbaraga z'Imana ntabwo bizahindura umuco w'abanyarwanda barabizana nk'abazungu bakaza kubyigisha muri Afrika kugira ngo icyaha barusheho kugihesha agaciro n'imbaraga zikomeye aho imibonano yakagombye gukorerwa ntabari bikorerwa ahubwo bakagoreka indimi n'amateka bagashaka kuduha imico y'iwabo twirengagiza imico y'iwacu ibyo bintu ntibizibagirana mu mitima yacu ngo twibagirwe umuco w'abanyarwanda ngo twibagirweho imibonano ikorerwa ngo twibagirwe ubusambanyi no kubana kw'abashakanye uburyo bikorwa byose tuzagenda tubitandukanya ari nayo mpamvu natanga message mbwira ababyeyi ko bagomba kuba maso bagomba kuba maso bakareba abana babo bagomba kuba maso bakamenya abakobwa ku bakobwa abarezi bene murabizi ko bahari bakamenya abahungu ku bahungu abatinganyi barahari bangiza abana icyo cyaha barimo gushaka kukimika muri twebwe ntabwo twibagije yuko izo gender balance baza kwigisha hano muri Afurika iwabo ntaziriyo abantu batandukana buri munsi basinyana amakontract barahanukana mu maetage mu magorofa ugasanga abantu bapfuye nta kintu rero biriya bintu bizahindura kuri twebwe hari abantu babikora nk'imikino ugasanga barakora ibimenyetso nk'aba Claude Claude nabonye ejo bundi sinzi umugabo umwambika impeta Pastor Claude umupastor yamwambitse impeta Pastor Claude koko buriya wenda ariyo yavugaga tukabona ko ari mu murongo ariko none uko biri kose yatanye burundu sinzi ibyo yagize arahirira aravuga ati mana yanjye ibi bintu nibitaba
Zaje gucuruza kabari n'indaya. Zaje gucuruza kabari n'indaya. None dore ndabona rero bishoje icuruje. Bishoje icuruje bamwe. Nabonye umugabo yambika undi meta. Cyangwa ikimenyetso cy'ubutinganye. Yabaye nkadata rwasa bayize twataranye. Vasta Corona yaravanga ni ikimenyetso cyo kuko ngo agiye kurongora ngo n'icyo bamwe. Akorongora se bambika undi meta ahubwo bamwaturiraho umugisha wo kurongora. Bakamuvanaho imyuka mibi y'ubuzererezi y'uburara y'uburaya y'ubuhehesi y'ubuki. Bakavana iyo myuka mibi ryo pfundo ry'abazimu n'abadayimoni ishobora gutuma atarongora. Ntabwo bivuze ko umugabo yambi uzi kwambika undi meta. Umugabo ku mugabo. Ariko wewe wandebeye wabonye barashyize mu ruherito. Surunguru rw'impeta. Baze mu rw'impeta no. None se umugore urumva bazashyira najya gusezerana. Bazakura miriya meta yanditswe na pasteur bashyira miri iyo yindi. Miriya ni umwuka w'ubuhehesi w'ubutinganye. Urigeze no muba pastor. Yampaye nka data wabakukiyemo. Pastor Claude rwose mbabarire kuba waremeye ko uwo mugabo kwambika impeta. Niba mutaraganiriye inyuma ya kamera. Mukaba mutingana bucece. Bahubwo babitege. Akanyu karaje gashoboke. Ubutinganyi bwageze mu bakozi b'Imana. Ubutinganyi bwageze mu kera ahubwo nuko barimo bagenda wenda ariko bira n'ibimenyetso bigaragaza ubutinganyi. Nta mugabo wambitse undi impeta. Ubu ngo abagabo basigaye babana ari babiri umwe yafata undi ku rutugu ukavuga utaha. Tubira kame. Abantu aka kantu barabona ko mu jisho. None nabibaza aho byageze noneho kumwambika impeta. Rero kugera aho Claude wambika impeta iyo mpeta uyivane muze kuri kamera uvuga uti wampeta we toka stani mu izina rya Yesu wanga ubutinganyi kumugaragara izuba riva. Kwambika impeta n'undi mugabo. Umugore wawe nujya gusezerana ko tuzi ko wateganyaga kurushinga iyo myuka mibi iyo migozi niba bayikwiye bakagushyizemo iy'ubutinganyi amaherezo yawe araba yayo. Bavuga ngo ni ikimenyetso cyo kumwereka ko ngo agiye kurongora vuba. Cyangwa barangaranye. Na reka ibyo bintu aze kuri kamera jugu nyirampeta cyangwa yimusubize asubize ubwo butinganyi bwe ajye kuzami. Ubundi umugabo yambika undi impeta mugenzi we gute? Ikibazo. Impeta yambikwa n'umugore ari fiancée ari alliance arakwambika sirampeta mwabonye ari gati. Ngo ni impeta yo kumuteguza kagiye kurongora. Noneho baravuga ko buriya barongoranye. Buriya bari basanzwe babikora ahubwo barimo baciye amarenga yo kugira ngo batujijishe batwumvishe ko ari impeta yo kugira ngo ngwazasha ko umugore ahubwo ari ukuvuga ati yego sha dukore kuriya dusezerane bucece. Reka rero bazaze batwereke bati dore murebe kumva batipe barabirangije. Bazana kuri kamera. Ati twibane twasezeranye mubireba. Muzasubiza icyo babakamiye akintu muzasubiza. Ni ikibazo. Aka rero babane mwirinde ibimenyetso bisa nk'abiriya by'abaye Illuminati mwirinde ibimenyetso bya Satani. Satani ibyanyanyagiza byose ntabwo ari zahabu mwirinde gutoragura. Hanze hano hari ubutinganyi, hanze hano hari uburesibiyene, hanze hano hari ubusambanyi, hanze hano hari ubupfumu, hanze hano hari abaruzi, hanze hano hari imyuka mibi. Umva ibintu byinshi byarateye. Abana ntibashaka gushaka abagabo bagenzi babo, abagore bagenzi babo. Ibintu birambye ari ibitsina bitandukanye. Umukobwa arashaka gushaka umukobwa mugenzi we. Umuhungu arashaka gushaka umuhungu mugenzi we. None bamanitse na kariya kumiro k'amadarapo. Harya ubwo ngo dukomeze tubirebere ngo duceceke ngo dukomakome ngo umuzungu atagira ibyo adutwara. Ibyo ntabwo ari byo ndakeka ntashidikanya ko Leta y'ubumwe Perezida wa Repubulika nawe arabireba icyonzi cyazavuga ijambo ryiza kandi rinezeza imitima y'Abanyarwanda rinezeza imitima y'ababyeyi kuko ntabwo twabyara ngo tubyarire abatinganye. Ntabwo twabyara ngo umubyeyi ategereze umwana umukwe ujya kubona ubone aho kugira ngo azane umugabo azane umukobwa mugenzi we. Ibyo byose ntabwo turishaka hano iwacu mu Rwanda. Ayo mahano ni ukuri Imana yaturinde njyewe mbyita amahano. Abandi bagashyashyariza ngo umunsi ngo semuhungu yamanutse ngo umureba muri semuhungu se ni igiki? Ninde sushyigikiye semuhungu ko kwirwa umuntu w'umukobwa wambara amasarubeti y'abakobwa wigize umukobwa kandi ari umuhungu? Buriya se umubyeyi warishimye? Ngo shangazi ngo niwe ngo ujye uvuga nawe ngo akamutwa kuntu kose bivuze iki? Ntabwo nzemera ko umuco w'Abanyarwanda utagaciro. Ariko ibintu birahinduka shanga. Ntabwo bizahinduka nta kiri. Ariko sinzabura kubivuga nyihari. Tuzabivuga n'abandi bazabivuga n'abandi bazabyamagana. Yego. Ntabwo twakwemera ko tuzagendera mu mijyo y'abazungu gusa. Ariko ubundi abazungu bataraza ntabwo abantu bariho. Ubuse genocide ibaho abazungu niba ari bahari? Barebereye hari icyo batumariye. Iyo Imana yo mu ijuru itatuhereza Paul Kagame perezida wa Repubulika nyakubahwa tuba turi hehe? Ntabwo tuba tukiri mu icuraburindi. Ariko yaraje afatanya n'abiyemeje izo ntwari baraza mpaka batabarutse. Bapfuye nabo
aho bari Imana ikomeze barinde kandi tubafatiye iryiburyo n'ukuri kandi kifi basize tuzakize. Rero none shanga kuba wabona umupastori nkuri ya uzwi Pastor Claude umupastori ngo yavuye muri Sudani azi Kigali aje kumureba amande ku mutinganyi buraba bafatanye banga buraba ngewe ntabwo ndi bubitinde ariko Claude nagukundaga ariko narakwanze amwangiye ikize kwambika impeta n'umugabo kandi ariko kuki abantu bakunda ibivi imahanga kuki uriya muntu uvuye hanze muzazanye iki ariko kama umugabo mugenzi wawe yakwambika impeta ukemera aya nanjye sinabyemera pe ukajya imbere ya kamera ega nabonaga Claude yiti maje yagize atya ye ariko iyo ranka byo kuba uri pastor byonyine ukemera umugabo akakwambika impeta icyo kimenyetso kivuze iki ikibazo mugabo mugenzi wawe kivuze iki ako nanjye biranabyibajije ndavuga ngo reka nimpora nshanga nzabimubaza ibyo bintu byaramba abashe narabirebye ndavuga nti dore rero ukuntu ubutinganyi basezeranye kumugaragara isuba riva baratujijije bari abantu baraje babana bajye birwa bimara inga korondo bagiye kwambara ikazu agiye kwambara ikazu nambara stringi biriya bintu nimuzajya muraza kubibona ubundi hasigaye nimunacunga hatuye muzasanga babana mu nzu Claude ari umugore ateka akora kwafura yibebeza simbizi niba zarabasha gutereka amaso aho nibere ibi bintu nta mugabo wambitse undi meta nama hano hari ibimenyetso abantu bakora batabashije kubitekereza ariko sindi baze ko Claude nk'umushumba yakagombye gutanga urutoki umugore azashyiramo impeta umugore we ntiyabibonye buriho akavuga ati umugabo wanjye yabatingana umugore mugiye gushakana ibi bintu niba narabyibajije nk'umugore w'abandi umugore wawe nawe ari kukwibaza atangiye kumukeka wari kukukeka ariko kuko tu nawe nshatse umugore mugenzi wanjye nagirane nagirane fata iyo meto isubize hariya wayitangiwe wayiherewe ubabwire uti toka Sudani mu izina rya Yesu muhamagara uriya muntu avuye Sudani zira meta za Sudani yazanye umubwire utakira ibyago ariko abashumba b'uyu munsi muteye muti munazinduka mu gitondo ngo bamwambitse impeta jewe nanjye ntagiye gukemanga iri zina ry'ubupasiteri bushumba umuntu waguhaye bushumba uke mureka tuvugisha ukuri impeta ni ikimenyetso gikomeye kwambikana impeta ni ikimenyetso gikomeye ntabwo ari ibintu byo gukinisha kugira ngo umugabo rero akwicaze hari akubwira ngo nkwambitse impeta Claude cyambere uri muzima niba ugira sentiment se wowe wambere utandukanye n'abagore n'umugore se wowe wambere unaniwe kubaka ibyo ni ibintu biri rusange abantu mushobora gushakana ntimuhuze mugatandukana kugira ngo mwicane ariko umuntu ashobora kubona kongera ugashaka shangazi nkafata igiseke cy'ibishyimbo nkaza nkagushyigikira nk'umukristo wawe cyangwa se nk'umukristo wundi birababaje kuba wajya hari akwikamera ukwambara impeta njyewe nakubonye mu ndi muntu ahubwo biraba ibyuya ntibiba amaraso abantu batuye aho ngaho utuye nibaza bakareba ushobora kuzasanga ukenyeye agatenye mu mabere ukaba uri gukora kuri gukubura bibigeze imbere y'umugabo wawe uriya musuca muri Sudani abantu baraho barira amaso bapera nka peruse bati dutegereje ko pasiteri azana umugore byahe birakagiyeho mama ari kumbe mwarasezeranye ku mugaragaro murara mutingana ngaho nibe arakanda umuze ngo yambaye string none ngaho nibere mwebwe abantu mureba ibere ibintu mu gaceceka ikintu cy'umuryango ni ikintu cyo kubahwa umupasiteri nka Claude ni ukwiyubaha yego no kumenya ngo ikintu ngiye gukora akazunguza ubwonko inshuro zirindwi agasenga Imana ikagira ikimubwira yego ntabwo ari uwo guhubuka ngo bafate intoki ze bahite bashyiramo impeta ngo bamuha impeta ije gukuramo iki ese ije gushyiramo iki mwari muzi ko hari n'impeta zigira imyuka mibi wakibwira ngo agiye kurongora ahubwo arongowe afashwe bugwate yarongowe ahubwo kabaye ngayo ngoko rero ariko ndashimira ni ukuri abo dukomeje gufatikanya gusenga twamagana iyi sekibi rishyano yego nokuri tujye turevuga ibintu mu mazina yabyo njyewe ndi umubyeyi nta nubwo nashyigikira umutinganyi nshimira ababivuyemo nshimira ababivuyemo kutazasubira inyuma nshimira Claude n'umuryango we nshimira Emmanuel Yomiyo twitaga Yomiyo n'abandi ntari buvuga izina batajya babyifuza kuko nkomeza gukora uwo murimo mu gikari ariko nibutse abantu bakiri muri uwo mujyi wo gutinganya ko barimo gukurura icyaha n'ikizira mu gihugu yego kandi ko bari kwirahuriraho amakara
bazabona ishyano. None se ubundi uburiya biterwa n'iki kugira umuntu aba abe umutinganye? Ni uburari n'ubusambanye n'imyuka mibi n'abazimu n'abadayimoni bose bikuzimo baba kukiba. Ushobora kumbwira ukuntu wowe nk'umuntu w'umugabo ushobora guhinduka umugore? Oya. Ukambara string ukayigura hari ukayicisha mu kabuno. Ukagenda ukambara impeta urumva no umuntu akakwambika impeta ukayambara. Nta ubuse ninde mugabo anyambika impeta tutabana. Tutasezeranye imbere y'amategeko hatabahiriya procedure yo kurambagizanya kugira gute ariko umuntu muzima gatanyuka akajya imbere ya kamera akambara intuzi akambara impeta ari umugabo mugenzi ari umuntu w'umugabo mugenzi hari ibintu twebwe turebesha amaso tugaseka tukanabireba kubera ko abantu bashaka kugira ngo babone views ariko ntitugire gutekereza twibaze ngo ibi bintu ngiye gukorera imbere ya kamera bivuze iki ese ni ugutwika ese nokugira gute ubuse umugore azakanya mbika impeta biciye mu nzira akashaka kubikora nk'ikimenyetso kugira yerekane ko agiye kurongorwa wone ko bavuga nta mugore wagiye kurongora vuba nta mugore wanyambika impeta kuko bunacanye ku maso nza amayeri y'abalesbienne nza amayeri y'abatinganye none uriya mupastor ese ari nk'umutinganye akaba yarari cyane za amayeri yo kwambika impeta ari nigerega bashobora kuganira mu gikari babana bakaza bakurira geste yo kugira ngo mwebwe mugire ngo nokumwambika impeta yo kugira ngo ashake kumba ari umugore we baje kugira ngo nimugira ngo murakopfe ntitwasezeranye nibanyambitse impeta wasubiza iki hari umuntu kwere tuganira akunda ibitsina bimeze nk'ibyiwe igitsina nyine no kuvuga ngo akundana n'umukobwa kandi nawe ari umukobwa ndamubaza ati se no kubera iki wabihisemo arambwira ati nagerageje gukundana n'igitsina gabo mbona kirananiza mbona ntiduhuza nkabona barangirira nabi mbona bizantera depression mbitamo kwikundira umukobwa mugenzi wanjye ubona ibyo byo shobora gutuma umuntu yaba umurezi bien cyamutinganye uriya imyuka mibi turayikururira yego imyuka myiza tukayikururira sibyo imbaraga z'Imana n'imbaraga za Satani ni ibintu bihora bihekeranye kimwe gishaka gutsinda ikindi ariko Imana yo ntiyigura kugira ngo nta nubwo igira competition kugira ngo itsinde Satani kuko yaramutsinze yamumize bunguri urumva amuhambirira kuzimu ni ukuvuga ngo rero bari abantu bya 142 hari byo kurimbuka hari nibyo kubona ubugingo buhora abari munsi y'uwo murongo ntibazagura uriya muntu n'ubundi wagiye gushaka umukobwa nta cyashakaga yo n'ubundi ni igikobwa ku gikobwa byose ni bizongwe ari wagiye gushaka uwo muhungu bose nta cyajyagamo mu gihe uzavuka mu muryango usanga hari kondisi y'umuryango ugenderaho usanga hari amahame so yashyizeho usanga hari uko nyogosenge nyoko wanyu so wanyu mukuru wawe murumuna wawe yabyagenze agasabwa agashyingirwa akazana umukwe mu rugo ukajya kuzana amahano ukazana umukobwa mugenzi wawe mu rugo buryo urikizira mu rugo mu muryango ari nibishoboka baguca none se kera ko abantu bagendaga bambaye ubusa ubu ngo kutatugenda twambaye imyenda n'ese byatumaga babikora nibyo nanjye ngukira nyine impamvu mbikubwiye no rugero n'ubundi yapfuye mu mutwe nibyo nakubwiye nta cyapfaga kuko yararangiye kugenda wambaye ubusa ibintu byose ni n'ubwonko bubitegeka ariko iyo uzigwa ikintu ndikira none wowe ushobora kuryamana n'urugero ninde muntu ushobora kuryama akaryamana na mushikiwe akumva uwo muntu aratekanye mu mutwe harabonze babana kandi ari umushuti n'umusaza baranabyaranye nabo bafite ikibazo mu mutwe nabo kuganirizwa ntabwo bari bazima ubundi mushisaza wawe mushiki wawe ni ikintu utagirira santire ni umuntu ubona nk'umuntu uraho ngaho yego wabitsibanga mwaganira hari nabadakundana kandi bavukana ariko kwibaza umuntu kugira ngo ibintu byose bigire mafu wabone ko ari bisanzwe uwafashe mushiki we agafata inka yafata inka yafata ihene wafashe musaza we yaryamana n'ingurubi urumva rero abo bantu bivuruguta mu myanda ni mubareke bivurugutemo nubundi hari abatinganira ni mu myanda ikibazo nuko biza kuri wambonye kugira ngo byice n'abandi bana bari kuvumbuka strategy umuzungu yakoresheje mbona ari buriya buryo bwo kugira ngo bace abantu kubyara no kororoka babishyira muri buriya buryo kuvuga ngo abantu nibatingane ubundi abantu bavuga ko byabaga mu magereza byabaga iyo hirya no hino nahoze ndeba uburyo rwantanamo babwira abantu ngo abanyirungu nibatingane ibaze icyo kintu gufata umunyirungu utinga mugenzi wawe kugeza urangije nimwikinishe nimukore masturbation uribaze icyo kintu barangiza bakaza kwigisha ngo right words uburenganzira bw'umuntu woman that yego urano ukibaza woman that iraza kwigishwa hano mu Rwanda gute iwabitariyo
hari ya rwantana mu muntu afungwaga kubitwa hafi no gupfa abenshi bagasazira ye bagasazira imburagiye uwinjiyemo wabazi ko ari bupfi bagaragaza uburyo Obama yari yagiyeho bavuga yuko ubwo agiye kuyobora kuri buriya butegetsi azakurahira gereza ya rwantana bisoza ahubwo ashimange yuko yagereza itagomba kuvaho biteka ryose umuntu yigiye mu rasezera nta burenganzira umuntu afite bwo buzima bwe aho garaturutiko none ukibaza ngo baje kureba uburenganzira bw'abantu bari nahanga baje kureba gender balance iri hano mu Rwanda baje kureba gereza zacu ziriho gute ibintu bindi ahantu bikabya mu menyo ukibaza umuzungu kubera iki we ibintu aza kutubwira muri Afrika kuki batabikora ibwo batabishyiraho uburenganzira ariko ibi bibarabizana ibi bibatuzanira ibibi ibi bindi twebwe babona ko bigomba kugeragerezwaho bakatuza cyokora covid ya jari se musi aba yabasoromye mu magara ni yabasize buryiza kuza bikaza we naho muri Afrika twari kuvuga tuti ni twebwe ariko bashora kubarutsa akantu gato namo bagashiduka bibarimbukanye ariko bajye baturinda ibyo bintu no kuri perezida wacu Paul Kagame no kuri ni intore zirusha intambwe no umubyeyi ni impano ni kadimana yaduhaye ajya turinda iryo shyano ryabo bazungu ajya turinda ubwo butinganye bubera iyo ngiyo kumanika ayo madarapo ku mabasade hose bashishikaye niba barashingiye kuri Moses sikumbaze ubwo rero ukibaza uriya muntu wumvise ko babikora banywe ibiyobyabwenge ngo baramusanze mu rugo rumogi niba baramusanze mu rugo rumogi ntiyabe reba nk'uko yifotoje ngo yarabihakanye yihonyoye amata ko ameze nk'urubaho akambaraga kanzu ureba inyuma washyira hinivo bigahuriramo ukibaza uyu mwana w'umushumba w'umupasiteri satani ni umugome yaragiye arareba ati wowe buriya se pasiteri se wa Moses ugira ngo biroroshye ntabwo bimworoheye uzi kugira ngo biramworoheye ajye harajye kubwiriza ashumba intama afite umwana ufite abazimu bamwuzuyemo bameze kuriya afite umwana wamunaniye nawe we yaba afite abazimu nuwo gusengerwa Moses ntabwo ariko ubwo mutinganye wagiye kubukora ngo mu Butaliyani urumogi ngo yarumwereye mu Butaliyani ese izo ndiri mujya kwihugikamo mukajya kuyobya ubwenge ukagenda bakakwangiza n'isi bakayitobagura ukagaruka ukaza kurushya iwanyu ukaza kurushya igihugu ibyo ntibiteye agahinda niba umuntu ashobora kugenda agasambanira hariya mu kabari bakamufunga uwo muco ko wari mwiza iyo ndaya agenda ikiyandarika ikakora ibiteye isoni ku mugaragaro uwo muco ni mwiza turashimira ribu kubifata ibyo byemezo ikabahana ariko baturinda ziriya darapo ariko utinganya wabonaga ko busa nk'ubwacitse amazi nubwo itegeko ryacu ntacyo rirabuvugaho turacyafite ibyiringiro n'icyizere yuko perezida wacu atazabyemera none Mugabe ntiyabyanze na perezida w'Uganda na Museveni ntiyabyanze perezida wa Museveni Museveni yego ariko natwe wenda Imana y'umwijuru turategereje nk'ababyeyi kuko bidutera ubwoba ubwoba batera n'ubwiki kuba umuntu yaba umutinganyi hari icyo byangiza inyungu y'umubyeyi ni umwana inyungu y'umwana yashyingiwe uravuga uti cyangwa ngo mpakuzukura nubwo buzima ni bwo bunyabuzima nibyo nibwo buzima tubamo ni uruhererekane rw'umuryango uwo muryango rero urakura uwo muryango iyo ukura uravuga uti hari kwa runaka ni mwene runaka wa runaka wo kwa runaka none ugezemo hagatura barawukatiza umuntu aragiye ashatse umugabo mugenzi we bazabyara baravuga bati tuzadopta kwabatinganye tuzi ko bahari mfite umwana ndere n'abandi bafite abana barera yego twagiye tuba abamarayika murinzi ko ntarumva nk'umutinganyi yafashe umwana bagende bafata abo bana bari mu muhanda badufatikanye bafata abo bana ese uwo mwana uzafata mu muhanda uzamuhera n'umutinga kubera ko utamuvuniki utinze utareze uwo mwana n'utoragwe mu muhanda bazamugoma umurere ni igihe rero kizagera ndetse na statistike ikagigorana baza kubarura hano bati shangazi witwa nde initwa runaka nuri umugore oya shyiraho ndi umugabo usange statistike biragoranye basange babaruye abagore 40% kumba ari twe bakeya twabaye abagabo kubera ko abagore turi benshi basange n'ubundi abagore abagabo babaye benshi kandi burya abagore ni abagabo ni baba bakizwa abagore tukaba benshi muri statistike nabyo bizasaba kwitonda bakajya babarura umuntu bamureba kuko abantu bakabije kwihindura ibitsina abantu bakabije kuba abagabo abandi bakaba abagore kugira ngo batazabeshya leta ibijyanye n'abaturage u Rwanda rufite none se shanga iyo niba warigeze uganira n'umutinganyi bakubwira ko imbogamizi bahura nazo ari izi imbogamizi bahura nazo imbogamizi bahura nazo ni z'uko baterwa amabuye
ntabwo muri society barabibonamo nabira byo kumanika ari amadarapo no kugira ngo tukunde tubumve ariko sinzabumva kugeza sirangiye tuzabana hagaca ni nkoko hari space mperutse kumva kuri barebe ntiyo gusa batambuke nange ntambuke bihonyora duhuriye mu masaro hari n'igihe imana izadufasha tundi tukaje duhurira yo nako kuko bafite amashagaga yo kuba ibyo batari byo yego bagashaka kuba proud yabyo ariko bitari byo tutabarimo yego umutinganya iteka horahura n'imbogamizi zuko yamaganwa na buri wese atukona buri wese ashyirwa mu maso na buri wese ubona bikwiye ko agomba kwamaganwa atamaganwa si ubundi wowe uburenganzira bwese ubwo siba buri guhutazwa abonye ubu muhasa warabufite ubu muha arabufite uwo muzungu umushuka mubwira ngo najye muri ubwo butinganyi ngo niho hari amafaranga ngo baje kuburana uburenganzira bwabo unabanza ariko tekereza ajya nasoma amenye ko ubu muha wabufite abantu n'ukuri ibyo bari byo n'ukuri ibyo bakora bagatangira kuvuga ngo uwashakira hano uru rutaru warukubita karumena ntiyabonamo zahabu kandi ntayirimo ahantu wacukura ntihatoboka amazi kandi ntayahari cyangwa se narimo nuvuga ngo rero umuzungu ararengwa akareba akavuga ati rekanjye nige gukinira ku munyafurika niwe nzabwira nk'uko n'ubundi baje mu bamisioneri baje mu Rwanda nabo baje bagerageza ngo barebe kandi bumvise amateka y'uko Rwanda rwabanje kubagora no kubananira rero iyo bagiye muri Afurika hano niho baza gutestingira ibyo bibi byose bikaza twashutuka byatugeze hari space mbere tuko kumva ya hostingzwe na Jihad ndetse na DJ Brian bavuga ko kuba abatinganyi basigira bikora bihishe ari uko badahabwa urubuga ngo bigaragaze uvuze ko ari umutinganyi bamutera amabuye bakumva ko yakoze ibintu bitabaho ukabusanga abantu benshi basigaye ari abatinganyi ariko batabyerekana urumva oo ibyo bitashoboka icyiza ari uko babahereza uburenganzira bakigaragaza ubundi bakazabigisha bamaze kumenyekana ariko se kumara kumenyekana ni rihe somo ririmo nta kintu kirimo kumenyekana kwabo nta kintu bitumariye nagenda amenyekanire iyo ngiye abikorera ntabwo tubikeneye hano hanze niba yumva bikeneye gukora ubwo bukozi bwe bw'ibibireka ariko mbyita ntabwo hano hanze tubikeneye nagenda yiherera abikorera kuza kutwicira abana twebwe n'icyo kibazo dufite yera kuza kwica society uriya mwana nk'amahitamo afite turamutekerereza rero kuba Jihad cyangwa se DJ Brian babikora niba bikorera iyo ngiyo nabo barekaramye uburenganzira bwabo oya bo ni space ni nk'ibitekerezo batangaga ntago ari babita bashora kuba ari ibitekerezo batangaga ahubwo ari bo kuko sinibaza impamvu ujya kujya kubogamira kuviganira ngo umuntu nihindu kuko Imana yamuremye ngo nabe umutinganye ngo nahabwe uburenganzira ngo nabe umugore w'umugabo azabyara uwo mugore azabyara ese uwo muntu ugiye kujya kwangiza n'isi Imana yaremye ari wo hacu umwanda cyo kwifurukuta mu mwanda nk'ingurube ariko hari abantu basigaye baba ukasanga n'umutinga cyane mu lesbienne yarabyayeho nyine niyo mpamvu nakubwiye ko iriya ideology baza kubashyiramo bamumvisha uburyo birimo amafaranga ntabwo bagiye kubera ko babikunze abenshi bagiye kubera ko harimo amafaranga ariko njyewe ndabwira abanyarwanda bacu abana b'urubyiruko kubanza kwitegereza neza iriya n'isi bagiye gupanura hari ahantu hagenewe guca umwanda wowe bagiye kujya gucishamo sexe y'umugabo bagiye gucishamo amartificial bagiye kuguhereza imbwa inyamaswa banza wibaze ngo nyuma y'ibi bintu ndimo bizagenda bite nizihe ndwara nzakuramo ibyo bintu bashishikariza abantu ngo bazagira uburenganzira banza unamenye ubuzima bwawe neza si wowe zarushya abanyarwanda bakuvuza wambara pampa buri munsi igihumbi cya pampa cyangwa icy'atanu ntiwakakiguza ibirayi ko babimanuye ntiwakakiguza ibitoki ukarya ukazana umugore ugashyingirwa ku mugaragaro ugasezerana rero bariya bashobora kuba bavuga ngo ni byiza ntibahabwe uburenganzira ntibamenyekane ahubwo nibo ubwo nibo nuko babura uburyo babipronosora ngo babivuge bajye hariya tubamenye ariko tuba tubazi imana mane barazwi mane barazwi niyo ari hariya umuntu ushobora kumureba gutya taye imvugo hari projet wambwiye ngo ufite bitango tuzubake ndagira ngo tuyivugeho dusoze tuzubake urakoze cyane ariko wenda dusoze nahumuriza abanyarwanda ubwo ari radarapo bamanitse cyane ntabwo mvuga ko byazamuwe idarapo dufite ryazamuwe mu gihugu ni rimwe ni idarapo ryacu riri mu bururu mu cyatsi mu muhondo y'abanyarwanda ubutahanzaza mbabwira icyo risobanura yego tukaba dufite impano intore zirusha intambwe sinzabura kubivuga rudasumbwa iturebererera amanywa nijoro
ntabwo ari uko isinzira ahubwira cyakenguza ku birimo gukorwa yego kandi twiteguye igisubizo kiza kandi kizima gihumuriza abanyarwanda mm. icya gatatu nuko nabwira ababyeyi ngo nibakomeze bacane ku maso mm. muzungu ntabwo aryamye ahora ashaka ibintu yadutesta ingira nko banga birabura bahora bareba ibyatuma batwigiraho batumenyaho badukoresha batucuruza nubwo buzima muzungu watubonamo ahubwo ndahamya ntashidikanya ko iyo tutagira president wa republika uyu munsi tuba tumeze nk'inyamaswa ubucakara buba bwaragarutse rero ntibaterwa ubwoba cyangwa se ngo bibice igikuba cyo kuba hari idarapo ryamanitswe idarapo turigira nanone rya East Africa ndumva rihari nibyo darapo tuzi hano mu gihugu kugira ngo rero umuntu azamuke azamuri darapo hari amadarapo tugira y'abasaveri tugira y'abagite tugira y'abakarismatike ariko ayo naganisha ku ijambo ry'Imana naganisha ku Mana yacu ariko kubona umuntu agenda akazamura ririya rinyagwa bazakurema amabara nabonye matatu nashaka kuvuga ubundi nababwira iki bazagende bayamanike iyo bagomba kuyamanika rwose nzego bireba z'umutekano iz'umuco president wa republika bazaturinda ibyo bintu kuko birabaje kubyara umwana w'umuhungu ugira ngo azavamo umugabo akavamo umutinganye se yawe uyoborande akaba ari umugore kandi tuzi ko ari umugabo ese akaje hariya ngaho na Madrid nka bimwe tubona muri bari abazungu bameze nk'indiscipline ukabona umuntu n'umugore ngo n'umugabo kambaraga poketa nta kwiyubaha tukeneye umuryango mwiza kandi umuryango utekanye rero urakoze cyane tuzubake TV ni kinyamakuru cyamenyekanyeho ku bijyanye ni buzima bw'imyororokere n'ingo n'imiryango ikaba rero igiye gushinga ikigo bita tuzubake icyo kigo kikaba kizaba kirimo ibintu bishingiye ku muco inama ubukangurambaga ibiganiro bizaba bishingiye ku muco turashaka kurera imiryango ihereye hasi ntabwo tuzafata uriya mwana ngo tumubwire ngo naze mu myaka 17 tumuhe impanuro ya tuzajya dufata bariya abana tuzana abasaza n'abakecuru basubire ku gicumbi cy'umuco baganirizwe bacaka bo gihariye tumubwire ku buzima bw'imyororokere niba yikwiriye tumubwire iki kirazira bikorwa gutya umwana wo mu gicara atya avuga atya yirinda kujya mu bantu bakuru yirinda kurya mu muhanda yirinda kwambara ubusa iyo myambarire tubihere hasi kugira ngo tuzace zanda zitateganyijwe kugira ngo tuzagire imiryango myiza itekanye mu gihe kizaza dore ko urubyiruko ari Rwanda rw'ejo niho hazaba uruhaniro niho hazaba urwahukaniro rw'abagabo cyangwa se urw'abagore abagabo se barahukana bagomba kwahukana niho se abagore bahukanaga nuko tutagiraga ubwenge aho kugira ngo wice umugore wabuze aho ujya kera ko nta mugabo wahukanaga ubu ngubu ho birashoboka ko umugabo ashobora kwahukana cyane burya kwahukana ni ubutwari gusaba imbabazi ni ubutwari no guhunga ikibazo ni ubutwari kuko icyahura gihunga ntikiguhunga kugira ngo rero umene amaraso wahunga ukaza tukakuganiriza tukareba imbogamizi zihari byo abana ngombwa twagera ku mugore tuzaganiriza bari abantu bagiye kushinga wa mugabo na wa mukobwa na wa musore tubaganize tubahereze indangagaciro z'abanyarwanda tubereke kirazira niyi uriya muryango tugutegure hakiri kare kubera ko tuzaza twahuteguye bakira abangavu bakira imanzi tubereke ubwo busugi bwabo bakobwa turashaka ngo tugarure uriya muco wende byariho by'uyu munsi abantu bavuga ngo suri sugi ngo ndisugi si wacu bararuga oya tubireke turebe nanone tuvuge tuti ese aba bantu ko babana akaba ari jijije ari bikwerere habaye iki kugira ngo babe barashwana dufite abantu bita abasigasira sibo abasigasira rugo bazaba duhagarariye batanga amakuru banaganiriza iyo miryango noneho rero ba bantu baze tuganire tunareba imiryango yitwaye neza ubwo no kuvuga ngo mu muryango hagomba kuba harimo abantu bagenda babahereza amakuru mu muryango wabo basigasira rugo n'abantu twifatanyije twihuje ni ikigo cy'ubukoranabushake n'abantu biyemeje gukorera umuryango nyarwanda kwigisha abantu kubana ko atari uguhangana ari ukuzuzanya ku buryo natwe dufashe izo nzego za leta kwesa iyo mihigo natwe tukikorera nk'abanyarwanda kuko leta ifite byinshi byo gukora ariko ntabwo izakora ngo ize no gucunga imitekano y'aho turara hagomba kubaho ubukangurambaga no kubagira inama y'uburyo babana kandi bose batabangamiranye bakabana mu bworoherane rero icyo kigo nicyo kije gukemura kizaba kirimo aba basaza b'abakecuru bacunda b'abasaza
baba kecuru wabo hibirago nibyibo niho rwa ruhero ruzaba ruherereye rwa ruganiriro kandi baca akabogi bakaganirizwa baba saza tuzatugira abantu baza kwigisha buri wa gatanu dufitemo abasaza batandukanye bazajya baza batanga impanuro ndetse n'abayobozi bacu bazajya baza batanga impanuro icyo kigo nicyo kije gukora ubutahuzongera ugarwe nkubwira aho giherereye ni tariki ama invitation tuzayabaha ndagira ngo tanga nimero ya telefone hari nk'umuntu ushobora kuba adukurikiye yifuza kugira ibindi birambo yabasha kumenya kuri ibi usobanuye cyangwa ikiganiro twagiranye Se muhungu se cyangwa Claude oya hari n'umuntu wende ushobora kuba urugo rwamunaniye yari bambaza ndabasubiza cyangwa se ushobora kuba urugo rwamunaniye cyangwa se teganya kurushinga yampamagara kuri 0785 94 79 iyi niyo nimero yambonaho kandi rwose nditayari gutanga umusanzu kubaka umuryango ndetse n'abanyarwanda no kuri WhatsApp niri turashimwe se mwakuri iki kigano twagiranaga na Shangazi ngendikamana iri byandikamera ndi kumuna Claude cha cha.